Haleluya. Yesu ashimwe bene data. Ndanazerewe kongera kugaruka imbere yanyu nzanye ijambo ry'Imana. Kadushima Imana kubw'aka kanya keza duhaye. Imana yo mu ijuru bantera umugisha. Data mwiza turagushimiye, uri Imana y'amahoro, uri Imana y'imbaraga, uri Imana ivuga bikaba, Imana itegeka bigakomera, ushoboye byose nk'Imana, ukora byose. Abakiringiye ntibazakorwa n'isoni. Kandi ijambo ryawe riravuga ngo intama ziri mu biganza byawe nta mubisha wazikuramo. Uwiteka, twoye kuvuga ibi yacu, ahubwo tuvuga ibi yawe ushobora gukomeza imitima y'ubwoko bwawe. Reka nkubere mikuru, naho wowe wikorere mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndakuraritse Mwuka Wera, ngwino ubane natwe, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo mbisabye byizeye. Amen, amen. Yesu ashimwe bene data. Nongeye kunezererwa kuza imbere yanyu nzanye ijambo Uwiteka yanshyize ku mutima kugira ngo ndisangizanye na bene data. Umutwe w'ijambo uravuga ngo icyo Imana yavuganye nawe izagisohoza. Icyo Imana yakubwiye, yaba arakikubwiye uryamye usinziriye, yaba arakibwiye igicishije mu bahanuzi, mu bashumba, izagisohoza. Wowe wizera Imana yavuganye nawe, ubifate ko Imana yavuganye nawe, kuko Imana yavuganye nawe kandi yavuze niyo yo gusohoza, niyo yo kwizerwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Reka dukomeze iri jambo twumve uko ritubwira. Mu Itangiriro ibice 28 ku murongo wa 10. Umutwe w'ijambo uravuga ngo Imana ibonekera Yakobo mu nzozi. Umurongo wa 10. Yakobo ava Berisheba agenda yerekeje i Harani, agera ahantu araharara buracya, kuko izuba ryari rirenze. Yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho, arasinzira. Umurongo wa 12. Ararota, abona urwego rushinze hasi rukagera ku mutwe mu ijuru. Abamarayika b'Imana baruzamukaho bakarumanukaho, kandi Uwiteka yarahagaze hejuru yarwo. Aramubwira ati, ndi Uwiteka, Imana ya sogokuruza Aburahamu, Imana ya Isaka. Iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Haleluya. Yakobo yaragiye ahunze, ariko agera ahantu mu gihugu kitari cyiza, agera ahantu mu ishyamba hatari abantu, mu nyamaswa, mu biti, afite agahinda kenshi. Arangije ngo yisegura ibuye mu mwijima mwinshi. Ariko reka nkubwire, aho hantu uri Uwiteka nawe arahari. Uwiteka ntaho atagera. Niba yarasanze Yakobo yisegura ibuye ngo arasinzira, arangije ararota, arangije ngo abone urwego ruzamutse rukagera hejuru cyane mu ijuru. Ngo akomeje kwitegereza ngo abone Imana irwicaye hejuru. Ngo arangije akomeje kwitegereza abona abamarayika bamwe barazamuka abandi baramanuka, bamwe baraza gufata ibyifuzo abandi barazamura, bakongera bakabizamura. Ariko aho yari aryamye ntago yarahasobanukiwe. Igihe cyose uri mu kibazo naho wasenga, hari igihe udasobanukiwe ukavuga utari kuyi n'Imana nsenga, ariko si Imana irashoboye. Ariko nje kukubwira ko Imana ishoboye. Icyo yivuganye nawe izagisohoza. Haleluya. Icyo Imana yakubwiriye mu nzozi izagisohoza. Yesu ashimwe cyane. Icyo Imana yavuganye nawe iciye mu bahanuzi izagisohoza. Icyo Imana yavuganye nawe iciye mu bashumba bawe izagisohoza. Wowe womatane n'Imana gusa, wowe wegera Imana gusa, wowe usenga Imana mu mbaraga zawe ufite. Ntabwo Imana yareka umuntu wayo. Yakobo uyu nguyu yari yariganyije umugisha wa mukuru we Esawu. Isaka aramubwira ngo najye guhiga, ngo namara amuzanira umuhigo, ngo nuko awumutekera awumugaburira, nanyiza amuhesha umugisha. Nyina arabyumva, abwira Yakobo atumva umugisha niwo ugomba kuwubona. Yakobo arawuriganya mukuru we.
ariko igihe mukuru we yafashe umwanzuro wo kumwica, nyina arabimenya, arangije aramubwira ati genda kwa nyokorome Labani. Umwana yagiye nta hantu azi, ariko ntabwo Imana yitaye ku kuriganya kwe. N'ubundi bwose hari icyo Imana yari yaravuganye nawe mbere, nawe hari icyo yavuganye nawe. Yari yaramubwiye, nyina yari yagiye nawe afite inda, yumva abantu bararwanira mu nda, yumva ibintu biri mu nda ntazi ibyo ari byo, ajya kubaza Imana. Imana iramubwira iti umva, mu nda yawe harimo amahanga abiri, kandi umukuru azaba umugaragu w'umutoya. Nje kukubwira ngo icyo Imana yavuganye nawe izagisohoza. Icyo Imana yakubwiye ntago nitaye aho yakikubwiriye, ariko aho yaba yarakikubwiriye hariho hose izagisohoza. Ibibwirira nyina ku musozi. Niyo mpamvu nyina yagize ishyaka ryo kumubwira ngo umugisha n'uwe, yari azi ibanga. Ikindi se ngo yari yaramaze guhuma. Uyu munsi hari ubwo tubana n'abantu b'impumyi. Nibakwinjiza mu isezerano Imana yakubwiye, ariko nubwo batakwinjiza mu isezerano Imana yakubwiye, icyo nzi cyo izicira inzira. Hari marayika wo kukwinjiza mu isezerano Imana yakubwiye. Niyo mpamvu yakunze abari mu isi cyane, tanga Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Icyo Imana yavuganye nawe ni ukuri, nubwo wabona bo wakabaye wiringiye ngo haraho bazakugeza, barangiza ntibahakugeze. Imana ubwayo izahakugeza, kuko ni Imana yihagije. Ibwira Mose iti mbese Mose, ukuboko kwanjye kwaba kwarabaye kugufiya ngo kunanirwe gukora? Uyu munsi urabibona ibyo ndi bukore. Imana icyo yavuganye nawe izagikora mu izina rya Yesu. Izagisohoza, izakigusohoreza. Sinitaye ku myaka gutinda ku isezerano niko kurama kwawe. Aho izabisohoreza ibyo aribyo byose. Hari igihe umuntu ajya agabanda kuze ndasha, oya, iyo turi muri Kristo ntago dusaza. Iyo turi muri Kristo twongererwa ikakama. Iyo turi muri Kristo dukomeza kuba bato. Akira gukomeza kuba muto utegereje isezerano ryawe mu izina rya Yesu. Ntuzasaza, humura. Indwara ntacyo zizagutwara, humura. Ibyo ureba ntacyo bizagutwara, humura. Kuko muri Kristo Yesu duhora turi batoya. Ngo nubwo inyuma hagaragara nk'ahasaza, ngo ariko imbere tuba turi batoya kandi twuzuye imbaraga. Umva nje kuvugana nawe ngo icyo Imana yakubwiye izagisohoza. Yakobo uyu nguyu iramubwira iti aha hantu uryamye, iravuga ngo ndi Uwiteka, Imana ya sogokuruza Aburahamu, Imana ya Isaka. Iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Yesu ashimwe cyane. Icyo Imana yavuganye nawe nje kukubwira ngo izagisohoza. Iramubwira ngo aho ngaho uryamiye mu gahinda, bari bakuri inyuma bashaka kukwica, ariko ndagutangariza neza ko batazakwica, ahubwo nkongeye umugisha, nkuhaye umugisha w'iburyo bwose, ngo iki gihugu uryamyemo nzakiguha, ngo wowe n'abana bawe. Noneho yari atarabyara, imuha amasezerano y'abana. Yesu ashimwe cyane. Ndanezerewe cyane. Hanyuma Yakobo aza gukanguka. Burakeye ngo Yakobo, ku murongo wa 18 havuga ngo Yakobo azinduka kare kare, ngo yenda ibuye yiseguye, ararishinga ngo ribe inkingi. Arisukaho amavuta ya elayo, aho hantu ahita Beteli, ariko mbere uwo mudugudu witwaga Luzi. Yakobo ahiga umuhigo ati, Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda, ikajya impa ibyo kurya n'ibyo kwambara, nkazagaruka kwa data amahoro. Uwiteka azaba Imana yanjye, azaba Imana yanjye, n'iribuye nshinze nk'inkingi izaba inzu y'Imana yanjye. Ngo kandi kubyo uzajya umpa byose sinzabura kuguha 10%. Amen. Reka mbabwire ikintu twivugiye. Imana iravuga, ariko ishaka kugira ngo natwe tugire ijambo dusohora muri twebwe.
ijambo dusohoye muri twe ryerekeye ku Mana Uwiteka ariha agaciro. Aravuga ngo aho hantu hitwaga Luzi, ariko Yakobo akita Beteli. Aravuga ati Mana nubana nanjye, ukagendana nanjye, ukandindira muri uru rugendo. Haleluya. Ukandindira muri uru rugendo, ukajya umpa ibyo kurya n'ibyo kunywa ndetse n'ibyo kwambara, ukazangarura mu gihugu cya data. Ndamahoro. Aha hantu mahegiye umuhigo, nzahubaka inzu yawe kandi nzajya nguha 1/10. Reka mbabwire, hari igihe dusaba tukabwira Imana, Mana waduhaye, Imana yanaduha, tukibagirwa. Kandi noneho twarahize imihigo, duha amafaranga, dukuraho ubukene, twambika abakene, tugaburira abakene, ariko nanjye nzajya mu nzu y'Imana sinzayivamo. Ayo yose ni amagambo ubuvugira imbere y'Imana. Ariko Imana yamara kubikora, wowe ugaterera agati muri yindi, ukibagirwa, ukanezerezwa n'ibyo iguhaye, ariko ntukore ibi ngibi. Yakobo bivuga gutyo, Imana iranezererwa, irangije iramureka, arahaguruka aragenda. Yaje kugerayo amahoro kwa Labani. Ndashaka kukubwira, hagati ya Yakobo yo kugaruka yabanje gukubitana n'ibibazo. Kuba Imana yavuganye nawe ntibizakubuza gukubitana n'ibibazo. Indwara zizaza, ubukene buzaza, ibibazo byose bizaza, ariko ntabwo bivuze ko Uwiteka atabirimo. Abiri inyuma, arahari. Kuko ikikurinze ibyo byose kugira ngo byo kugutembana, nuko Uwiteka ari ugufasha. Yesu ashimwe cyane. Nuko Uwiteka ari ugufasha. Yakobo aragenda, agera kwa Labani, baramwakira, atendera abakobwa be, baramuriganya, bamuha umugore atakunze, arongera akora indi myaka, yakoze imyaka 20 yose. Ariko Labani amuriganya abagore, Labani amuriganya amatungo, kandi Yakobo yaravuganye n'Imana, kandi Yakobo yarahesheje umugisha urwo rugo yarugezemo nta mugisha. Ariko umugisha uraboneka. Yesu ashimwe cyane. Umugisha uza kuboneka. Aho yarari hose ukuboko kw'Uwiteka kwari kumuriho. Aho yarari hose ukuboko kw'Uwiteka kwari kumuriho. Kugeza igihe Yakobo avuze ati reka mpunge. Impamvu yavuze guhunga ni iyihe? Ngo yumvishije ibyo abahungu ba Labani bavuga, baramuvuga. Arangije aravuga ati ngiye guhunga. Ku murongo wa 31, ibice 31 ku murongo wa 2, ngo bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani ko bavuga bati ibyari bya data. Yakobo yarabimwatse byose, ngo kandi ku byari bya data niho yakuye ubutunzi afite bwose. Yakobo abona yuko Labani atakimureba nk'uko yamurebaga mbere. Uwiteka abwira Yakobo ati subira mu gihugu cya basogokuruza muri bene wanyu, nanjye nzabana nawe. Akira kubana n'Uwiteka, akira kugendana n'Uwiteka, akira kuvugana n'Uwiteka. Uwiteka aramuri amaze kumva aya magambo, ngo Uwiteka aramubwira ati subira mu gihugu cy'iwanyu, ugende mu gihugu cy'abasogokuruza, ugende muri bene wanyu, nzabana nawe, nzagendana nawe, nzakorana imirimo n'ibitangaza, nzakurinda ndetse nkurinde na mukuru wawe Sawuli. Haleluya. Akira kurindwa n'Uwiteka mu izina rya Yesu. Akira kurindwa n'Uwiteka kuko Imana ishoboye byose. Akira kurindwa n'Uwiteka, akira imbaraga z'Uwiteka, akira gukora k'Uwiteka. Tugira kwizera gusa kuko Uwiteka ari muri Yesu. Yavuze ngo twegereye kurenza uko ikiyemwe, uko imyambaro itwegereye, ni ukuvuga ko ari muri twebwe rwose. Wakire kurindwa n'Uwiteka. Ibyo ucamo ibyo byose nje kukubwira ngo akira kurindwa n'Uwiteka, kandi aravuze ngo icyo ngicyo utekereza niba atari kibi
giturutse ku Uwiteka, giturutse mu mutima ukunda, gikore. Uwiteka azabana nawe, Uwiteka azabana nawe kandi azagushyigikira. Haleluya, azagushyigikira. Subira mu gihugu cy'abasogokuruza, muri bene wanyu, nanjye nzabana namwe. Amen. Dukomeje kwirukanka twihuse ku murongo wa 22, ngo Labani akurikira Yakobo amurakariye. Reka nkubwire, uyu munsi hari ibikuri inyuma bikurakariye. Labani ari inyuma yawe, Labani wawe simuzi, ni wowe uzi Labani ukuri inyuma. Wagiriye neza, ariko uyu munsi niwe kwifuriza inabi. Ngo Labani amukurikirana murakariye, yaramutungishije, yararongoye abakobwa be bari baraho bamaze igihe, ariko ibyo byose Labani ntiyabishima, ngo amukurikira kandi amukurikirana umujinya. Nje kukubwira ngo reka ibigukurikira bigukurikire, Kristo nta birimo, ahubwo Uwiteka agiye kubikangara. Yesu ashimwe cyane. Ku murongo wa 22, ngo ku munsi wa 3 babwira Labani yuko Yakobo yahunze, ajyana na bene wabo, aramukurikira amugeraho. Iminsi 7 asanga ari ku musozi w'i Galeyadi. Imana isanga Labani aho ngaho kuri 24. Igihe yaramukurikiraga, ngo Imana isanga Labani umwaramu mu nzozi nijoro, iramubwira iti, wirinde ntugire icyo ubwira Yakobo, ari ikiza ari ikibi. Tumuhaye icyubahiro Kristo. Isanga Labani iri joro, uyu munsi Uwiteka arasanga Labani wawe, narangiza mubwire ngo ntugire icyo umukoraho. Ahita mukangara. Yesu ashimwe cyane. Dukomeze kuri murongo wa 41. Uwiteka aravuga ngo ntugire gute, ntugire icyo umutwara. Uyu munsi Labani uguhiga ntacyo azagutwara, kuko icyo Imana yavuganye nawe niba yaravuze ngo izakurinda, Imana izakurinda. Tuzaca mu muriro ntacyo uzadutwara, tuzaca mu mazi ntago azadutembana, tuzaca mu nkuba n'imirabyo ntacyo izadutwara. Uko umeze uko ariko kose upfa kuba waravuganye n'Uwiteka gusa. Akira amahoro y'Imana mu mutima wawe. Ku murongo wa 41 haravuga ngo iyo myaka, uwo ni Yakobo noneho wivuga, ari kumwe na Labani. Iyo myaka uko ari 20 nabaga iwawe, wowe Labani, nagutendeyeho abakobwa bawe bombi imyaka 14. Mara imyaka 6 nkorera umukumbi wahinduye ibihembo byanjye inshuro 10. Iyaba Imana ya data, Imana ya Aburahamu, Imana ya Aburahamu, iyo Isaka yubaha ikaba itabanye nanjye. Imana ya Aburahamu, iyo Isaka yubaha itabanye nanjye, wo ni Yakobo, ntuba warabuze kunsezerera ntacyo mfite. Imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye n'umuruho w'amaboko yanjye, iri joro ryakeye iragukangara. Haleluya. Imana iragukangara. Nje kukubwira ngo Imana ikangara ibikurwanya, Imana ikangara ibiguhiga, Imana ikangara ibyo byose ubona biguteye ubwoba. Imana igiye kubikangara mu izina rya Yesu. Kandi wumva ijambo ry'Imana ryizera. Imana ikangara Labani ngo iyonza Imana ya data itarabanye nanjye, ntuwarabuze kunsezerera amaramasa. Nje kunkubwira ngo icyo Satani yifuza nuko ntacyo wagira, ahubwo wahora mu maganya. Ariko nje kukubwira ko Imana yavuganye nawe nta maganya azabi wawe, uko Imana yavuganye nawe nta bukene buzabi wawe. Imana yavuganye nawe izagusohoreza isezerano. Niba yarakubwiye kubyara uzabyara, niba yarakubwiye icyo yakubwiye icyo ari cyo cyose izagikora. Ni Imana ivuga kandi igasohoza.
Yakobo aramubwira ati iyo yiza kuba atari Imana ya sogokuruza Aburahamu, iyo Imana Isaka data yubahaga itabanye nanjye, ntuba wabuze kunsezerera maramaza. Ariko nje kukubwira ko ntago Labani azakubasha. Akira amahoro y'Imana, akira gukomera kw'Imana, akira gusohorezwa amasezerano Imana yavuganye nawe. Igiye gusohoza isezerano, igiye kugusohoreza isezerano yavuganye nawe. Iki ni igihe cyo gusohoza isezerano, ahubwo tumwegere cyane. Niwe buye rizima abanzi bubanze rikomeza imfuruka. Niwe buye rizima abarushye bishingikirizaho bakabaho. Iryo buye niryo Yakobo yiseguye. Impamvu bavuga ngo nibuye ni Kristo yiseguye. Aharaho yari aryamye, ariko umutima we yari yawerekeje ku Mana, atekereza iby'ubumana. Niryo buye yiseguye. Arangije abona ingabo mu ijuru, abona urwego ruvuye hasi rugeze hejuru. Uwiteka we ni Imana ifite ubutware, ni Imana ifite ubushobozi, ni Imana ivuga igasohoza icyo mwene wanyu atasohoza, icyo umuvandimwe wawe atasohoza, icyo mu muryango batasohoza, icyo inshuti itasohoza, icyo umugabo atasohoza. Uwiteka ajya gisohoza. Uwiteka ajya kigusohoreza, nawe ugasohoka babireba. Yesu ashimwe cyane. Ngo Imana umunsi umwe yibuka Zakariya yari umutambyi. Zakariya ariko yari ingumba, n'umugore we yari uwo mu batambyi, ariko barangije baba ingumba kandi ntigeze kureka gutamba. Uyu munsi umukristo ahura n'ikibazo akava mu nzu y'Imana, hejuru yo kuvuga ngo nahuye n'ikibazo. Zakariya ntiyigeze ava mu nzu y'Imana. Zakariya ntiyigeze areka gukorera Imana. Zakariya ntiyigeze yishisha, ahubwo yakomeje gukorera Imana, bamuseka bamukwena. Ariko umunsi umwe Uwiteka aramwibuka, amuha umwana w'umuhungu nkuko yari yabimubwiye. Yimusanze mu butambiro ngo nukwirangije ikintu yakoze, ngo yaje kumugoba ururimi. Yiza kumuga ngo ngiye kuguha umwana w'umuhungu, yagiye kugenda avuga ngo Imana yambwiye ngo ngiye kuguha umwana w'umuhungu. Babanze nabo, ariko none yimugoba ururimi. Ariko umunsi w'igitangaza Zakariya aravuga ngo abaturanyi baza kunezerwa nawe. Reka nkubwire, hari igihe cyo kunezerwa. Wowe wireba igihe umaze cyose, hari igihe cyo kunezerwa mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ugiye kunezerwa, ugiye kunezererwa Imana, ugiye kumva uburyohe bw'Imana, ugiye kumva gukora kw'Imana, ugiye kumva Imana iri muri wowe, iri mu mitsi, iri mu mishokoro, iguhetse nk'uko icyana cy'indogobe cyari gihetse Kristo. Barangiza bakarambura imikindo n'ibitenge kikagenda hejuru. Uku nguku niba Kristo atuye muri wowe, niba waramwizeye koko, niba utarigeze wiyandurisha ibyo kurya by'ibiyami, hari icyo Uwiteka agiye gukora mu buzima bwawe. Yantumye ngo nkubwire ngo hari ibyo agiye gukangara ku buzima bwawe. Yantumye ngo nkubwire, niba hari icyo Imana yavuganye nawe, agiye gukangara ibyaguteraga ubwoba, agiye gukangara ubwo burwayi, agiye gukangara ibyo byose. Yambwiye ngo nkubwire, yampinduye mikoro ngo ndangurure nawe wumve. Imana iguha umugisha, imbaraga n'amavuta, kandi murika mbabwire abakiriye Yesu Kristo umwami n'umukiza, n'undi wese uzayireba mu Rwanda hanze, reka mbabwire nimureke twizere ijambo ry'Imana niryo kuri. Ijambo ry'Imana nizo mbaraga. Reka two kwirukanka hirya no hino imisozi n'imisozi. Twagiye mu misozi ngo twagiye gushaka, ujya mu misozi uba ugiye gushaka imbaraga, ngo nuko ajya mu musozi agiye kurwana n'abadayimoni. Imana irakwegereye, reka kwikebagura. Imana ituye muri wowe. Hasigaye ukorera Imana, nurangiza urebe ibitambo, ukora n'amasezerano n'Uwiteka. Uwiteka yiteguye kubana nawe. Amen. Imana ibaha umugisha. Umukozi w'Imana gikundiro muri kumwe. Imana iduhana umugisha. Reka dushime Imana. Data mwiza, turagushimiye. Uri Imana y'amahoro, uri Imana y'imbaraga, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera. Uravuze ngo ugiye gukangara ibyakangaraga ubwoko bwawe,
baba ari abo mu gihugu, baba ari abo mu mahanga, baba ari abantu uyu munsi mwami nyir'ibihe bihebye, wowe ugiye gukangara ibyo, kandi ngo buri muntu wese yizere icyo yavuganye nawe. Ndagushimiye mwami kuri Imana ivuga igasohoza, kandi uri Imana iri kumwe na buri muntu wese. Ishimwe n'icyubahiro ni ibyawe, ibyo byose mwami nyir'ibihe tubigushimiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.